Ni Papa Sava. Jamai na njira jitari. Mema, waramutse. Waramutse. Mese wajize wani na wakariwe waramutse wa uhigu, kanyenu muhigu. Ndabo nufita wabura njimpe. Reko na hawa, ubusuja ya kufujira kureza vokabjire koko. Mese ni banga ye wazichuye murugu. Ah, kai. Wawesa konde abuji yuku baga uwele cheche. Mese wajira ngoni yonje enda hazira. Reko da, nugupaku ya banjiringa tana abuzi ya uwele cheche. Mbele kuruwa muhungu wanji. Kuko banyarwanda muransetse nuza hugiye ugiye ku muhungu wawe imbere none se yarimutse ntago uzasiga yatuye ariko amuntu we wareka nuko biba bimeze ariko se banyarwanda uratuye be ni umvugo yacu ariko ko yaguhinduka nuzi iyo ugiye ngiye ku muhungu wanjye haruguru hanyuma se ewe yewe umeze neza ariko uraho rwose ntacyo tubaye twari turaho ariko nyiragitari Ewe yewe ndwana ho muhugura nyumanye urakumanye se ngiye ndi mvura ngo nkunyagire ako ndakubwira ko wumye se ndakubwiye ngo nyagire none se ubuko ntari izuba ngo nakuviriye urahigira ngo mbigire nte kundi na urabyumva nuko ushaka kubyirengagiza ngute se ubwo kumuga ndimo ndavuga ni muri icyo gitenge nubwo ntahuna cyangwa ngo munahune ariko haratama mo rwose kose papa sava mumuro na birenze nukubireba uko nyine nta kintu nagirenga nyiragitare arahomura mu rubetezi kandi ubu wasanga ugiye wagera ruguriri ya wasita rukavuga kuti ni kibindi kimenetse rwose ibi bintu ni iki rwose nta kintu habe namba nta kintu kirimo ari mu rubetezi rwose kandi nubwe mwikamere rwose papa sava utu tuntu tungana gutya gutya ubu nitwa nkuha koko none se ubundi niba tungana gutya kuburyo utanyicira umwaka ariko umwaka ni wawe ushu munsi utoragurizo voka munsi y'igiti none se nizo ntoraguye ko ari zo nguze none nibanga yibaza icyuye Ari kuguzi yuko ari abapfuye umwaka wafashe ntibapfuye ntibabashyinguye. Ubwo ntacyo umariye rero. Ngo ngwiki? Unjye njutyo? Ubwo ariko nange uzi ko ngiye kukororera itungo bita ngo nkugize uko ngize. Yesa. Mba mbabona muzana umunwa mu rugo rwanjye yo narutaruye. Ni hahandi wawuzaza. Simoni. Mana nyagasani we no nisha no gushije uretse genyere gishesha ndabereka noneho nanjye ntaho murancikira Simon Kinguru sobanurira umuntu muri kumwe muri iyo ariko mana ishobora byose kuki umuntu atamenye yuko uri yamvunye kugeza iki gihe koko Simoni Karame mama Mama. Bite sura Simon babarira mu magambo make meza kandi usobanuye icyo wakoraga n'uyu mukobwa. Na cyariko pe? Niko mko. Twakoze pe? Ariko ngiye. Ziba. Mama nta kintu twakoze. Yenda gira ngo ni wowe mbaza Simon, ni mumbwiye icyo mwakoraga. Uyu mukobwa mbwiri yaturutse ni yavuye. Ariko muzi yuko mwari uyu mutima. Niba mbese atarinda yabuze uburyo munza hangaha ni gutu mukobwa afata akikingirana n'umuhungu n'ukuri kwimana mama Simo ubu koko urabona uyu muntu twakorana iki mama umva mubwire nta kintu twigeze dukora rwose nta kintu mwari mukoze mwari mwikingiranye muvaye mujyaye ikindi kandi umukobwa nuwaye kindi ari nguro kwande kwabuna indego nyine none se si wavuye ariko mukobwa uburaya bw'iki giye mwabufashe ngo ako mama ubwo koko abantu bose uvuye tsiri indego uzamukuriya musozi waho umanuka undi utera undi wuburukana kuri uyu uza hangaha n'amapanero wishingishije wagize ute ku muhungu wanjye ubuse ntabandi bari bayambaye wanyuzeho nta kintu narinje gukora ariko ni ikintu wari uje gukora ukoze mu byondo umukoze mu ki ku buryo mutakora ibyo abandi bose bakora umva nkubwire urambwira neza icyo wari urimo ukora
n'uyu muhungu nta bindi uragishobanura ariko mama nta kintu twakoze pe mama Simon nta kintu naje gukora nana kimwe n'izina ry'Imana yego nta na kimwe n'izina ry'Imana ariko ubu Simon wararebye ubona ishinzi ishinga matwi ariyo mukobwa mwize wakikira koko Simon ariko mama uwaretse gutuka umunyarwanda kazi wabandi koko ubu se urabona twakoze cyuri muramuhora iki koko mama nta kintu twakoze pe nureba nacyo rwose nureba Ntabyo kwicara hanze ngo natujye mu nzu yewe. Reka ntanubwo ndi butinde. Oya nta mutima mu bari ko si uramenya n'ubizi kuva kera ko twiganirire. Oya tujye mu nzu. Reka. So waje. Oya dati reka nkubwire. Nubwo urimo kwihuta ariko ntabwo uje kwaka umuriro pe. Niba ari niyo ari muruje gufata mbwire bagute. Oya none nje kurahura. Uje kurahura se cyangwa nabyo mbwire. Uruje kurahura. None nje gufatira. None urakacha cyasetsa cyane. Ziko kuva kera nawe wajya gutsetsa neza nkaturuka nkumva ndasandaye. Aya tujye mu nzu nta mutima mubi ye. Ntacyo n'undi minota twamara hano hanze se ko ariyo twamara no mu nzu. Wari uraho ariko. Shanda umeze neza pe. Urumva warabonye? Aha ni kwa Simon re. Umva njye ibintu ushaka. Ndashaka ngo munsobanurire ibyo mwakoraga. Nukuri ntacyo twakoze. Nabura mwakora. Ntacyo twakoze. Nabura mwakorikira. Ntacyo. Ntacyo twakoze. None niba ntacyo mwasobanuriye nyine. Mwasobanuye icyo ari cyo. Wamubwiye. Nuse wamubwiye akamu mwanya nkamusobanura. Mama mubwiye. Mutega amatwi pere ka gutuka. Naho na kumvura ibyabo. Nuse uramutuka umutukira. Navumvure rero. Mutega amatwi akubwire base. Ngamubwiye, ngamubwire. Mama. Cyakora nzanye ubutumwa bwa Simon narimbukuye ku karere. Nta kindi rwose nakoze. Icyo utekereza ntacyo ugezeho. Ngo ngwiki mwana wa. Ngo ntabwo mbyumvishe neza. Yego nyine ni ubutumwa arazanye. Uvuye ku karere se bugendanye na kakazi wasabaga? Nyine. He? Mama nawe ra. Ukaba wakabonye se? Umva ni. Ukaba wakabonye? Nyirage cha. Mukobwa mwiza. Igihungu cyiza ni mu mbabarire n'ukuri nayo ababyeyi. Rega ababyeyi tugira igihunga tukagira n'igishyika. Simo waramvunye ntabwo napfa kugutanga uko wiboneye kose. Urumva ni mu mbabarire rwose. Mbahaye umuntu bana bacu. Ni muganire ariko kandi uri kumukobwa abandi atahe kare. N'ababyeyi be baba mukeneye. Ariko se mama ubu bumva turimo gukora iki koko. Nawe ntabwo ujya wizererega. Ariko iyo mbafata.
nari kubamerera nabi nari rabacunze nari mama ni muganire muzuze mu rugo ndabasubiye muzuze ubwire tigira gitarira nawe arakomeye rwose utarakeye yumva bimbara mama nti rwose gabana ba simo karame mama karame bika ya mazimano ariko mama rwose bika simo niko kashira mu ngo sikona umva mugenzi wawe kana kagwa naragakundaga naye babye imana igu umugisha mama kanyibaze bareka bana banje eh naki yego yego reka ngera hari ya muntu abirendewe ku imigozi yange yafashe eh sa sa numva mama nukuri kamubwire nikuri ya mbere yepe simo ufite umucyacu rufuha mbasi mbabara ni yambara inkweto ni cyane ariko nawe ugira ubwoba sa babarira simo sa mama niko yabaye ariko sa nokumenyera nuko oya jena umenyere rwose kwa ramwe miyo kose ni bayo yari yatu fata umunagi asa nk'ibitutsi cyaratwa cyangwa ubwo ego koma